Umunsi umwe inzoka yagiye gushaka ikirya iraheba. Ihindukiye isanga igikeri mu iriba. Irakibwira iti zanira amazi yo kunywa. Igikeri kirayisubiza kiti simfite ikibindi cyo kuvomesha. Inzoka iti pfa kuzamukana yakuri mu nda aramara inyota. Igikeri kiratekereza hashize akanya gato kirayisubiza kiti nabera sindabona inzoka inywa amazi yo mu nda y'igikeri. Ahari urashaka inyama yanjye. Inzoka yumvise ayo magambo ibura icyisubizo. Irasimbuka no mu iriba ngo dumburi iribira. Igikeri nacyo cyogera hejuru, inzoka yuburutse igikeri kiribira. Umukino ukomeje utyo, igikeri kiratagangara. Hanyuma giturumbuka mu mazi, gifata agasozi, kiroha mu mwobo w'intozi ziracyanjama. Nawe kiwuturumbukamo, kijya kwicukurira uwacyo. Inzoka ije igikurikiye, yiroha muri wa mwobo w'intozi. Igikeri kibonye ko imaze guhenengeramo, kirahindukira wa mwobo w'intozi, kiwegekaho ibuye rinini, kirahomera. Intozi zidwinze ya nzoka, icika isohoka ariko iburaho inyura. Intozi zirayirumagura, zigera aho ziyica, zirayirya, igikeri gikira gityo. Umwanzi agucira akobo, Imana igucira akanzu.